muri studio twakiriye kandi Minani Hemed twamwakira mu kanya tuvuye hakurya ni umutumirwa wacu ya nabanze yibwire abanza dusuhuze Hemed Hemed bimeze bite Cedro reka mani mbashimire n'abagenzi wawe kanyiza ati reka tumwakire mu kanya ufite iyi studio nayigezemo kumbwira ngo uraza kunyakira hashize iminota 10 ntabwo bishoboka ubwo nibeshya gari abantu bavuye mu muganda bakeneye kumenya ngo Hemed wari warabuze yagiye radio disi yamukuye yamukuye na reka mbwira abavuye mu muganda bose ko ndi muri studio hari amakuru aje arimo gucicikana hirya no hino Juvenal na General bari bumaranye muri stade yego si inkuru se utahuye na Hemed ngo warabakijije nyine utahuye na Hemed kuri wagukura hehe wayabwirwa n'iki wayabwirwa n'iki abakinnyi bakinnye na Muhazi Kiyovu yananiwe Muhazi gasugiye ayitsinze yose si inkuru kandi ufiteho amakuru yo kuduha uyu munsi rero tugiye gukina noneho ni nzahure ni ndakare tugiye gukina n'abantu baciye mu ishyamba intare n'ibice yego umuntu washushanya umujinya ahura nawo yageze ahantu hari umurima w'ibigori yego narakimwasiga so nagira ngo nabwire abavuye mu muganda ndetse n'abakiburi bo hirya no hino yuko Minani Hemed ari muri studio radio this yego kubera agaciro nyiha Cedro reka mbabwize kuri iyi radio wenda nk'aba bakanyizo yego bize serayi iyo radio ya mbere yashinzwe mu Rwanda yigenga yego 2004 nyuma radio Rwanda umuntu ukora hano ajya avuga ati hari ikigo gikomeye nkorera yego umushahara n'ibindi bizase nyuma ari kuvuga uti nibura hano nicaye hari stable kubera abahashinze bari barebye kuri abantu n'ubwo babyumvishe ko nagezemo Minani uyu munsi ni umukino ugomba guza ikipe ya Kiyovu Sport n'ikipe ya AS Kigali ni match iremereye cyane iremereye ko banze umaze urubugi ubundi byari bimeze bityo wabagaho umugani w'abagayo wabagayo wabagayo nari nangije inkuru ivuga intambara itoroshye na bunyanditswe mu nyamakuru bitandukanye bya ya Juvenal na General umwe ni president wa company ndi ni president wa association yego abantu bibaza bati se umwe ko yajugunye undi kipe bavugaga General Juvenal habaye iki ibi rero aba ari umwanya mwiza nk'umuyobozi w'abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport kugira ngo ubanze ukureho izo maka yego General uyoboye uyu munsi association ya Kiyovu Sport nta myaka 45 afite ni umusore Imana yahaye umugisha agira ubutunzi mu kigero kimwe urumva wenda muruta nabo turi mu kigero kimwe ndamuruta yego ni Imana yamuhaye ubushobozi agira ubutunzi Juvenal nawe ni kimwe na General baratanwaho gatoya abantu babiri rero igitanga icyizere ku kipe ya Kiyovu Sport ni cyakindi cyo kuvuga ngo ntago Kiyovu yobowe n'umuprezida uyoboje abantu inkoni y'icyuma ibyo Juvenal atekereza byose ntashobora kubigeraho igihe yaba adashaka kumva General General ibyo atekereza gukora ntiyabigeraho igihe adashaka kumva Juvenal ko n'abantu babiri bari kumwe banganya imyaka bose Imana yahaye ubushobozi abantu rero nibumva ngo batashye batavuga rumwe nta byacitse kuko baraza kubona igisubizo kuri match bari babicaranye inagira ngo mbaze nkureho urwo rujije yego ubwo mba nshingiye ku nkuru nagiye nsoma hirya no hino mu bitangazamakuru byavuze bati aba bantu baramaranye reka da bagize igihe cyo kumarana umuntu ahita yibaza ati se makuza aracyayobora Kiyovu aracyari muri Kiyovu ntese Kayumba burya nawe aracyari umuyovu ese aba bayogabo babiri n'abandi barimo ba president wa board Karangwa bakwemera ko abantu bayoboye institution babanje kuyobora bageza ku rwego rwo gushwanira muri stade Kiyovu rero ni umuryango izina ryacu ry'ubutore twitwa imarirwa kurusha z'umutwe ni ikipe itatuma abayobozi bayoboye bageza ku rwego rwo kuba bashwanira muri stade ariko icyiza gishimishije nyivuge na muyobozi n'umwe muri Kiyovu Sport umunsi wakora ibyo ashaka igihe atabyumvikanaho na mugenzi we icyo gisobanuye umukino dufite uyu munsi rero wa AS do Kigali yego reka mbabwize ukuri ko mu mikino 28 na bunye Joseph ariwe binyoherereza Joseph Nshimiye asigari Bishop oya Joseph abantu barimo baraza kwatura ibyaha byabakabatse Joseph ntabwo arubizi ejo hari radio yamamagaye hari umuntu n'umwe tuganira kuko Joseph yari mu masengesho bayingana ari mu masengesho ariko Joseph abagore basambanye baraza bakamubwira bati twasambanye agahita babwira umuzane kondo mwakoresheje mbere ku buryo mwicuza akabakiza ibyaha
Joseph usageze kuri Yorevu. Joseph. Kandi uzaba kumwazana makanya ko utari munyere kuri stage. Nasi ko simbahaye topic inkuru uyu munsi. Naye ndaza kumwegera kuri stage. Umwegere ababwire ngo nyuma ya sporo ari kuyibyaza iki kugira ngo abashe kwegera Imana. Yego. Nabayingana nuko. Aha rero Joseph yaramaze kumikegeranyo bakoze muri Ice Dokigali mu mikino 28 tumaze gukina ko badutsinze 10 tunganya 10 dutsinda 8. Barabatsinze cyane. Nimwe mwabatsinze imikino mike. Oya nibyo bishatse gusobanura. Izino ni nka message yamaga ngo nuko nakumvishe muri DC ngo ariko ntutinye kuvuga ko muri hasi yacu. Aha. Icyo reka tukemererwe. Buri umuntu yagutsinze utabyemeye utari mu sportif ariko icyo nshaka kubwira abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport no butumwa Juvenal yatanze turi mu neko rusange ni bwanashimisha abantu avuga ati abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport mwarantereranye ndabanenga abantu batari kuyungu nayo kubanza ari ntashima ariko ngiye wahagarariye none ahangaha reka mbisubiremo nago ikipe ya Kiyovu Sport yaba yakiniye kuri stade regional Nyamirambo ubu yabaye Pele Stadium tuzi ko AS Kigali ifite abafana 8 ngo hanyuma iyo stade yo kuzura na indi nkunga watanze na prime baragusaba na amafaranga ahogura umukinnyi baragusaba sibyo hanyuma no gutanga bibiri byo kwinjira nabyo bize kubana ikibazo aha rero umuntu akunenze nk'umuntu managing ikipe tubyumve kandi tubyemere ni ikosa dufite pe yego icyo ni icyambere icyakabiri dukina na Muhazi bonero umwanya wa felicitation president Gasogiye Jean Laitsinze Kenisi ariko kanyizo nabwo yigeze byemera narabyemeye byihore Kenisi Laitsinze nawe tumwe felicitation yari yavuze ati nibishoboka ko twatsindwa kabiri rero umugabo nuhiga gahigura twe yaratunaniye ariko yatunanije iki abakinnyi benshi twari dufite twagize ikibazo cyo kwishyura madeni twari dufite y'abakinnyi bari abashayibup Kiyovu rero abayobozi bacu baba bagabo barayishyura ntago batanze igice ntago rimwe byo kumvikana ngo murege tube tubahaya ya andi tuzayabaha bari yatanze yose yego ibyo iya acrobacy rero yatumye dutinda kwandikisha abakinnyi bituma ndetse n'umukino wa mbere tuwukina bamwe muri system ya FIFA bagezemo ariko abantu banabimenye umukinnyi kuba wamuguze FIFA ikemera ko wamuguze federation y'iwabitara confirma ko nta kibazo afite nushobora kumukinisha hari ikibazo rero cyoko mu federation yaho abakinnyi bavuye bagomba kuduconfirma ko nta madeni basizeyo kuko bitagenze gutyo umukinnyi yava muri Tanzania akaza tukamugura FIFA ikamwandika ariko asize yibye ikipe yaho yakiniraga iyo rero nimwe mu mpamvu yatinze yatumye dutinda gukinisha abo bakinnyi ariko mbwira abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport baduteze amatwi ko uyu munsi witwa umukinnyi wa Kiyovu Sport twaguze niba kuko dushaka igikombe biraza kugaragara uyu munsi rezilita ziva kuri match ya AS Kigali nizo zigaragaza ngo Kiyovu imyaka ibiri imaze ishaka igikombe yakibona cyangwa ntacyo yabona meya w'umujyi dushimira cyane pidansi rwingisa turamushimira cyane mu zina ry'abakunzi ba Kiyovu Sport reka mbonereho umwanya wo kumushimira kugira ngo tubashe kwishyurira ideni iyo hatabaho umujyi wa Kigali byari kutugora aharonga abangira ngo inkunga y'umujyi wa Kigali baduha mbonera umwanya wo gushimira abayobozi bayo yuko bitugeraho ko abayobozi tubereye guhanahana amakuru umujyi wa Kigali wabigizemo uruhare kugira ngo iri deni twari dufite tubashe kurivamo gitware uyu munsi rero ikipe ya Kiyovu Sport iraza kugaragariza abakunzi bayo yuko ko kwirashaka igikombe cyangwa irashaka umwanya mwiza ariko nimba twarangije sezo y'ubushize turi ku mwanya wa kabiri iyi sezo iheruka tukaba twari turi ku mwanya wa kabiri uwo mwanya wa kabiri nawo navuga ngo turawurambiwe turashaka umwanya wa mbere kandi umwanya wa mbere kugira ngo tubashe kuwubona ntabwo bisaba ko komite ari izaho tugezaho ahubwo birasaba ko abanyamuryango ba Kiyovu Sport abafana ba Kiyovu Sport baba hafi y'ubuyobozi kugira ngo babuhe ibyo bakeneye noneho nabo babashe kuba baduha cya gikombe turagutwinza kuri stade kwinjira biteye gute kwinjira nangahe stade irafungurwa ryari imiryango nyine abafana bashaka kuza kuri no match barasabwa iki mu bintu tuganira buri gihe iyo nkunga navuze umujyi wa Kigali uduha abantu bashobora kwibaza ngo undi bayibaha babacike Kiyovu Sport nk'ikipe yavukiye muri uyu mujyi wa Kigali bisaba yuko itanga ibyishimo itanga umunezero abanyarwanda akababaro barimo agahinda barimo kakagabanywa nibura niko babashije kujya kureba wa mupira ibiciro byacu rero nibihinduka ahasanzwe n'ibihumbi bibiri ahatwikire n'ibihumbi bitanu iruhande rwa VVIP ni 10,000 muri VVIP bikaba 20,000 hanyuma abanyamakuru badufasha kugira ngo ubutumwa bubashe kugera ku bantu benshi
bo binjira berekanye ikarte y'akazi birumvikana kugira ngo bubahirwe akazi bakora kandi akoroherezwa kugira ngo zanshingano abashe kuzikora. Ikindi kintu navuga abana bari muri vacances Cedro. Usibye kanyizo utari wabyara ariko ufite abana. Yego. Kanyizo ntabwo ari yabyara Cedro waraba. Kanyizo ntabwo ari yabyara. Aba Cedro nabo ntiyigeze abandikisha ku murenge urumva ntabwo nabo umuntu yabyize. Umugire inama. Yego. Aha rero nagira ngo mbwire ababyeyi bafite abana bari muri vacances abari umwanya mwiza kugira ngo basohokane bya biyobyabwenge bwa busambanyi tubashinja ntabwo bashobora kubivamo tutabahaye occupation ya rwaziri. Niyo mpamvu rero tuvuga tuti umubyeyi uza kuza yitwaje umwana uri munsi y'imyaka 18 araza kuza kwinjira. Ikindi abantu bafite ubumuga bugaragarira ijisho. Yego. Ubumuga bugaragarira ijisho ubwo tuba tuvuga ngo hataza kugira umuntu wigira ikimuga kugira ngo adatanga bya 2000 gusa ariko ari muzima. Ubumuga rero bugaragarira ijisho abafite bose baraza koroherizwa kwinjira kandi ni mu mikino yose ya Kiyovu Sport. Ntabwo ari uyu munsi. Mu mikino yose ya Kiyovu Sport abantu bafite ubumuga bajye bumva yuko aho Kiyovu yakinnye iri bwishyuze ari uburenganzira bwabo kugira ngo baze gukurikirana ya mikino. Bahawe ikaze. Eban ahubwo kutaza baba baduhemukiye. Kuko bari abantu n'abanyarwanda bagenzi bacu Imana yaremye uko ibishaka hari n'uwabugize bwo bumuga nyuma arimo guharanira ku uyu mupira ukinwa. Hani Kanombe hari abasirikare bari mu tugari. Sibyo? Nibyo rwose. Hani Kanombe hari abasirikare bari mu tugari hari abagendera ku mbago. Bahagurutse mu makaritsiye yabo ari abajene nkatwe. Yego. Baza kurasana kugira ngo u Rwanda rubashe kongera kubona umutekano. Uyu mupira iyo batarasana ntitwari kongera kuwubona. Abo bantu rero uyu munsi ntabwo tubakeneye ibyo 2000 ahubwo dukeneye kubabwira ngo mwarakoze. Hanyuma so kuri match ya Kiyovu Sport rero nibaze tubereke ko ibyo badukoreye hashize imyaka 29 ariko ntituzabyibagira. Aha uyu munsi nono ubutumwa wahereza abafana b'ikipe ya Kiyovu si uyu munsi insinzi urayibizeza bimeze ndagira ngo mbabwire muri amasegonda make yadusigaranye yuko Kiyovu Sport uyu ni umukino igomba ntabwo isabwa igomba gutsinda byanze bikunze. Ubu butumwa nababwiye ngo dufite president ugira igitsire kinishi Juvenal. Arababaye cyane kurusha abantu bose. Ngenda nubwo nyimwegera Cedro. Yego. Agahinda k'imyaka 2 twari igikombe kumwegera ushaka amahane. Okay. Bivuga ngo rero turashaka igikombe. Okay, urakoze cyane. Sana imedi.